Yesu ashimwe waramutse neza uyu n'umunsi wanjye uyu n'umunsi wawe ukubera umunsi mwiza urakoze kugirira Imana yawe umwanya urakoze kwemera ko ijambo ry'Imana rigwirira mu mutima wawe mu by'ukuri uburyo dufata ijambo ry'Imana byerekana ubuseriye cyangwa se imbaraga umutima dushyize ku Mana ukuvuga ngo umubano wawe n'Imana n'ukubanye n'ijambo ry'Imana byerekana ko ubirimo rwose cyangwa se ko ubifashe bicishije hejuru ko utabyitayeho. Igipimo cyoroheje n'uburyo ubana n'ijambo ry'Imana n'uburyo ijambo ry'Imana rifite umwanya mu buzima bwawe. Ijambo ry'Imana rifite umwanya mu buzima bwawe bisobanuye rwose ko Imana ifite umwanya, ko ifite ijambo mu buzima bwawe. Iyo ijambo ry'Imana ridafite umwanya mu buzima bwawe byerekana rwose byakubwizwa kwa kuri tudakunda kumva, ariko byakubwiza ukuri ko umubano wawe n'Imana utawuhaye agaciro wari ukwiriye kuba uwuhaye. Reka dufatanye gusoma, turimo turasoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko, tugiye gusoma ku gice cya 4. No mugisha uyu munsi kuba dufite ijambo ry'Imana. Mariko ntabwo ari mu ntumwa za Yesu, ariko yagendanye n'intumwa za Yesu bugufi. Ndetse ngibi yatwandikiye mu gitabo cya Mariko bigaragaza uburyo yabanye na Petero, akandika ubutumwa bwiza. Petero yagiye akomeza kuvuga ku byabaye kuri Yesu. Mu by'ukuri ahantu ushobora gukura amakuru yizewe n'umuntu wagendanye n'umuntu igihe kirekire. Rero Mariko yanditse ibyo yakuye ku buzima bwa Petero. Mariko kandi yabanye na Paulo, yari umwana wo muri rwa rugo basengeyemo mu gihe Petero yari afunze. Byakozwe no mu gice cya 12 mbuka ko hari kwa nyina wa Yohana Mariko. Rero n'umuntu wari wegereye bugufi intumwa za Yesu. Ayo makuru rero arayatwandikira abibwirijwe n'Umwuka Wera. Ukwiriye kubyitaho kuko bizabyibushya umuntu wawe wo mu mwuka, bizaguha imbaraga zo kwizera kandi uzahakura imbaraga zo gukurikiza ibyanditswe mu ijambo ry'Imana. Se wakurikiza ibintu utazi, se wakurikiza ibintu utatinzemo, uko utabitindamo niko n'imbaraga zo kubikurikiza ziba nkeya. Ikindi kwizera kuzanwa no kumva nkuko dukomeza kubivuga, kandi kumva ijambo ry'Imana. Reka dufatanye gusoma igice cya 4 uhereye ku murongo waho wa mbere. Ngo yongera kwigishiriza mu kibaya cy'inyanja, abantu benshi cyane bateranira aho aricyo cyatumye yikira mu bwato bwari mu nyanja abwicaramo. Abantu bose bari mu kibaya cyayo abigishiriza byinshi mu migani. Akibigisha arababwira ati, nimwumve umubibyi yasohoye imbuto, akibiba zimwe zigwa mu nzira, inyoni ziraza zirazitoragura, izindi zigwa ku kara kadafite ubutaka bwinshi. Uwo mwanya ziramera kuko ubutaka atari burebure, ariko izuba rivuye ziraraba, kandi kuko zitari zifite imizi ziruma. Izindi zigwa mu mahwa, amahwa arararuka araziniga ntizera imbuto. Izindi zigwa mu butaka bwiza, ziramera zirakura zera imbuto, kandi imwe ibyara 30, indi 60, indi 100, bityo bityo. Arababwira ati, ufite amatwi yumva niyumve. Yiherereye abari kumwe nawe nabo 12 bamusobanuza iby'uwo mugani. Arabasubiza ati, mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana, ariko abo hanze byose babibwirirwa mu migani, ngo kureba babirebe ariko be kubibona, no kumva babyumve ariko be kubisobanukirwa, ngahari badahindukira bakabarirwa ibyaha byabo. Umuntu ashobora kwibaza ngo ese Yesu yashaka gukomplika ibintu kubigira complicated ku buryo nta muntu byumva. Oya, ntabwo ari byo. Aya magambo Yesu yakoresheje ahangaha kuri mirongo 12 n'umuhanuzi Yesaya yaravuze mu gice cya 6 umurongo wa 9. Aba bantu bameze gutya, aba bantu babireba ntibabisobanukirwe, babyumva bumva ariko ntibasobanukirwe, babireba ariko ntibabibone ni bantu ki. Ni abantu bahisemo guhakana cyangwa se kutumva icyo Imana ivuga, bahisemo kunangira imitima yabo nkana. Ijambo ry'Imana ntago rinyanyagizwa. Niyo mpamvu ahangaha tubona uyu mugani, ndetse tugiye gusobanukirwa hepfo ko Yesu yaranawusobanuye ubutaka bukwiriye gutunganywa. Ni ukuvuga ngo bari barageze ahantu imitima yabo bayakahebwe ku buryo Yesu abizi neza ko bataje kumwumva. Kandi turabibona mu mitego y'ibibazo bamubazaga, mu bantu bazaga kumutega imitego, mu by'ukuri ntabwo babaga bashishanywe no kumva ngo bakire uko kuri kubahindure cyangwa kugira icyo bikora, ahubwo babaga biteguye bamuteze kuri buri jambo. Urumva umuntu umeze gutyo nta kintu yakumva. Imana ibiturinde. Iduha imitima yiteguye kwiga, iduha imitima imeze nk'iy'abana batoya yiteguye kwakira. Iyo umuntu afite umutima witeguye kwiga, akingura amatwi, agakingura umutima kugira ngo yumve. Kandi ntibivuga ngo nzamira byose n'ibitari iby'ukuri, ariko byibuza nzaba niteguye kumva, nzaba niteguye kwigishwa, nzaba afite umutima uciye bugufi witeguye kwigishwa. Buri mutima udaciye bugufi ntabwo ujya witegura kwakira ikintu gishyashya. Umuntu aba yumva yaramenye byose nta gishyashya afite. Ntabwo rero Yesu uyu murongo wa 12 uvuga ko adashaka ko bumva, ahubwo nuko bazanye imitima n'ubundi idashaka kumva. Niyo mpamvu uyu mugani ubaciriwe ngo kureba babirebe ariko be kubibona, no kumva babyumve ariko be kubisobanukirwa.
ni ukuvuga ngo baje bamaze kunangira imitima. Yesu ntabwo arimo atakaza umwanya kuri bo kuko ntibiteguye rwose kumva. Ku murongo wa 13 agiye kudusobanurira uyu mugani ngo arababaza ati mbese ko mutazi iby'uwo mugani n'imigani yose muzayimenya mute? Umubibyi nubiba ijambo ry'Imana, izo mu nzira aho iryo jambo ribibwa, abo nibo bamara kumva uwo mwanya Satani akaza agakuramo iryo jambo ryabibwe muri bo. Nizibibwa ku kara nabo nuko iyo bumvise iryo jambo uwo mwanya baryemera banezerewe, ariko kuko batagira imizi muri bo bakomera umwanya muto. Iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa bazira iryo jambo uwo mwanya birabagusha. Abandi bagereranywa n'izibibwe mu mahwa, abo nibo bumva iryo jambo maze amaganya y'isi n'ibihendo by'ubutunzi n'ira ryo kwifuza ibindi iyo bibinjiye mu mitima biniga iryo jambo ntiryere. Kandi abagereranywa na za zindi zabibwe mu butaka bwiza, abo nibo bumva iryo jambo bakaryemera, nibo bera imbuto, umwe 30, undi 60, undi 100, bityo bityo. Biratangaje uburyo imimererwe y'ubuzima bwakira ijambo ry'Imana ifite umwanya munini mu kwemera ko iryo jambo rigera imbuto, rigakora, rikabyara umusaruro, cyangwa se ntagire icyo rikora, umuntu akamera nk'aho atigeze aryumva. Twibwije ukuri tukasubiramo ino mirongo, ushobora guhita ubona aho ubuzima bwawe buri. Kimwe mu bintu ubona kigaruka inshuro nyinshi mu materaniro y'abana b'Imana, mu biterane by'abana b'Imana, ahantu ijambo ry'Imana rivugwa, nuko agira ijambo ry'Imana banezerewe. Benshi baba banezerewe ndetse bagafata n'ingamba ako kanya. Ariko Bibiliya yatubwiye ngo bakomera umwanya muto, ngo iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa bazira iryo jambo uwo mwanya birabagusha. Ngo abandi bagereranywa n'izibibwa mu mahwa, abo nibo bumva iryo jambo maze amaganya y'isi n'ibihendo by'ubutunzi n'ari ryo kwifuza ibindi iyo bibinjiye mu mutima biniga iryo jambo ntiryere. Umunezero wo mu giterane, umunezero wo hano ijambo ry'Imana rimo kuvuga mu buryo bwiza, ntukwiriye kugarukira hariya. Niba ariho ugarukira bikazasaba ko usaba ikindi giterane, ikindi gihe cy'amateraniro, ikindi gihe cyo gusenga kugira ngo wongere ugarukamo imbaraga. Reba uko ubuzima bwawe bumeze, bufateho umwanya, kuko ijambo ry'Imana si cyo ryabuze imbaraga, ahubwo uko risanga ubuzima bwawe bumeze nibyo ukwiriye kwitaho. Hanyuma ugakorera nk'uko umurima ukorerwa, ugakorera ubuzima bwawe kugira ngo amaganya yigizweyo, kugira ngo ibikubuza kwegera Imana, kugira ngo ibihita bikamura iryo jambo ry'Imana cyangwa iyo mbuto nziza wari wakiriye bye kukugiramo umwanya, hanyuma ngo ijambo ribure uko ryera, kuko rigeze mu butaka bwiza ryareze, ryera imbuto nyinshi. Ni ukuvuga ngo ijambo ntiryari ribuze imbaraga, ahubwo ubutaka ryatewemo. Amaganya y'isi azahoraho, ibihendo byo kwifuza ibindi bizahoraho, ariko ntidukwiriye kubyemera ko bituma ijambo ry'Imana rinigwa muri twebwe rikabura umwanya. Ndagusaba kongera kuza gusubiramo iki gice ukareba uko ubuzima bwawe buhagaze. Ese ijambo ry'Imana rigutindamo? Ese icyo rivuga uraryizera? Ese rikumaramo umwanya? Ese ryaguherekeza ukamara ibihe ugatambuka ibindi bihe bigoye? Niyo mpamvu iri jambo tuzakwiriye no kuryumva inshuro imwe, rikwiriye kugwirira mu mitima yacu kugira ngo utagira bya bihe byo kuba on and off, kuba ushyushye ukongera ugakonja, kuba ufite kwizera mu kanya ukaba uragutakaje. Ibyo bihe bikemurwa no gutinda mu ijambo ry'Imana rikagira umwanya uhagije mu buzima bwacu. Dukomeje ku murongo wa 21 ngo nuko arababaza ati mbese itabaza rizanirwa kubikwaho inkangara cyangwa gushyirwa munsi y'urutara? Ntirishyirwa se ku gitereko cyaryo, kuko ari nta cyapfuritswe kitazagaragara cyangwa icyahishwe kitazamenyekana. Ufite amatwi yumva niyumve. Arababwira ati nimuzirikane ibyo mwumva, urugero mugereramo nirwo muzagererwamo kandi muzarushirizwaho, kuko ufite azahabwa kandi udafite azakwa n'icyo yari afite. Mu bintu by'ingenzi Yesu yababwiye muri iyi mirongo, arababwiye ngo nibazirikane ibyo bumva, bitondere kumva. Kubera iki? Umwanya duha ibyo twumva uzabyara icyo tuba cyo, uko dutekereza, abo tubabo, uko twakitinga cyangwa uko dushyira ibintu mu bikorwa, burya bizazanwa n'ibyo twumva. Hanyuma ku bigishwa be byari umwihariko, bagomba kwitondera uko bumva, kuko bari bafite inshingano zo kuzaduha ibyo bumvise, kuzatwandikira ibyo bumvise, kuzakomeza gutanga iby'uruhererekane bakuye kuri Yesu. Niyo mpamvu imyumvire yabo yari iyo kwitonderwa. Hanyuma hano hepfo akatubwira ngo urugero mugeramo nirwo muzagererwamo kandi muzarushirizwaho rwose. Umuntu rimwe na rimwe iyo afite gakeya ajya yibeshya ko ntako afite, ariko ako gatoya niko kabyara kanini. Gake wamenye mu ijambo ry'Imana niko kazaguka kakaba kanini nukitaho, ariko nuko atakitaho uzatakaza n'icyo wari ufite. Nuko bimera. Niyo mpamvu tujya kubona tukabona abafite bameze nk'abongerewe ibindi. Niryo hame ryo mu bwami bw'Imana. Ese abafite bakuye he? Abafite bahaye agaciro kuri cya kindi gitoya bari bafite. Urugero, uyu munsi ushobora kuba utarasobanukirwa ijambo ry'Imana namba, ariko ufite gusoma, uzi gusoma, ufite amaso areba, urabasha kubisoma. Nuvuga ngo akuvuga ko niko gatoya. Ako ngako iyo kwitayeho
Mwuka wera araza kongeraho n'ibindi, none ukabasha no gusobanukirwa. Mwuka wera akakwigisha ibindi, agusobanurira ibindi. Uwita rero kuri gatoya niwe uzongererwa, utakitaho azamburwa n'icyo yari afite, kuko azibwira yuko ntacyo afite. Ibi ngibi nanone tubibona kuri ya migani y'italanto. Dukomeje kuri 26, arongera arababwira ati, ubwami bw'Imana bugereranywa n'umuntu ubibye imbuto mu butaka, akagenda agasinzira, akabyuka nijoro no ku manywa, n'imbuto zikamera zigakura, atazi uko zikuze. Ubutaka bwimeza ubwabwo, ubwa mbere habanza kuba utwatsi, maze hanyuma zikaba imigengararo, hagaheruka amahundo afite imbuto. Ariko imyaka iyo yeze, uwo mwanya nyirayo ayitemesha umuhoro, kuko igihe cyo gusarura kiba gisohoye. Kandi aravuga ati, mbese ubwami bw'Imana twabugereranya n'iki? Cyangwa twabusobanuza mugani iki? Bwagereranywa n'akabuto ka sinapi, kuko iyo gatewe mu butaka, nubwo ari gato hanyuma y'imbuto zose zo mu isi, karakura kakaba igiti kinini, kikaruta imboga zose, kikagaba amashami manini, maze inyoni zo mu kirere zikareka ibyari mu gicucu cyacyo. Akomeza kubigishiriza ijambo ry'Imana mu migani myinshi nk'iyo mu buryo bashobora kumva. Ntiyavuganaga nabo atabaciriye umugani, ariko agasobanurira abigishwa be byose biherereye. Biratangaje none iyi mirongo dusomye kuva kuri 26 kugeza kuri 34, hariya twabanje ku mugani w'umubibyi, byatwerekaga agaciro kahabibwa imbuto, uburyo ubutaka ari ubw'ingenzi, ukwiriye gutunganywa, bukavanwamo amahwa, bukavanwamo kuba bumeze nk'urutare n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Uburyo ari ingenzi kugira ngo ijambo ribone, cyangwa ya mbuto n'umurgeranya n'ijambo ibona aho imerera, ibona aho yagukira kugira ngo izere imbuto. Ariko noneho aha ngaha ho haratwereka noneho agaciro k'imbuto, uburyo iterwa ari akabuto gatoya ariko igahinduka igiti gikomeye, ikagenda ikura. Niko ubwami bw'Imana bumeze mu muntu. Ubwami bw'Imana nta kindi kibutuzanamo, ni ijambo ry'Imana ribibwa muri twebwe. Uko ribibwa muri twebwe ritangira risa nk'irisuzuguritse, n'ubwami bw'Imana butangira busa nk'ubusuzuguritse, ariko ngo burakura bukamera nk'igiti kinini cyane cy'inganzamarumbu. Uko niko ubwami bw'Imana bumera, butangira ari buto ariko bugakura. N'imbuto itabora yitwa ijambo ry'Imana ibibwe mu buzima bwacu, itangira wumva nta kintu yagukoreye, ntacyo yagukijije, ntacyo yagutabayemo, nta cyabaye, ariko abayemerera ikaguma mu buzima bwabo, igakomeza ikavomererwa, irakura igahinduka igiti kinini. Ngo karakura kakaba igiti kinini, kikaruta imboga zose, kikagaba amashami manini, maze inyoni zo mu kirere zikarika ibyari mu gicucu cyaryo. Ni ukuvuga ngo riba rinini cyane. Ubwo bwami bukurira mu muntu. Ubwami butangira busuzuguritse ariko bugakura mu muntu. N'ijambo ry'Imana nuko rimeze. Rero ubutaka ahabibwa ariho mu buzima bwawe hafite agaciro kaho, ariko n'ikibibwa ari ryo jambo ry'Imana gifite agaciro kacyo. Bibiliya ryita imbuto itabora, rifite imbaraga zihindura ubuzima bw'umuntu, cyangwa ukabiha agaciro. Dukomeje kuri 35, ngo kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati, twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato, bigeza aho bwenda kurengerwa. Yarasinziriye aryamye ibwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati, mwigisha, ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati, ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati, niki kibateye ubwoba? Ntimurizera? Baratinya cyane, baravugana bati, mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira? Aha ngaha turabona ibintu byiza binejeje bw'umwami wacu ubasha kuvugana n'imiyaga. Yesu ntabwo ari umwami w'abantu gusa, ahubwo ni n'umwami w'ibyaremwe, kuko nta kintu na kimwe kitaremwe nawe. Niyo mpamvu umuyaga ubasha kumwumvira. Ariko ikindi kintu tubona cyane akaduhumurije ni ukumenya ko Yesu yihinduye umuntu, akambara rwose akamero k'umuntu. Bibiliya iratubwira ngo byarenze agera n'akamero k'umugaragu w'imbata. Ariko aha ngaha turabona Yesu asinziriye nyagusinzira, atisinzirije. Yesu yari Imana 100%, ariko Yesu yari n'umuntu 100%. Kuki yabaye umuntu? Ni ukugira ngo abashe kugutabara wowe nanjye abantu, ni ukugira ngo abashe kutwumva mu mibabaro yacu, ni ukugira ngo iyo kamere y'ubumuntu yagombaga kwishyura ibyo twebwe twagombaga kwishyura, igihembo cy'icyaha cyitwa urupfu. Yesu yagombaga kubishobora ari uko yabaye umuntu. Yari asinziriye nk'umuntu, ntabwo yari yisinziriye, ahubwo yari asinziriye kuko yari ananiwe. Babaga bakoze imirimo myinshi, rero yambaye akamero k'umuntu kugira ngo akubone wowe nanjye. Abigishwa rero bari batarasobanukirwa nanone imbaraga ze z'ubumana, bakomeza kwibaza ngo uyu ni muntu ki uvugana n'umuyaga? Uyu mwami twizeye ni Imana ishobora byose, ibyaremwe byose byaremwe nawe. Niyo mpamvu abigiraho ijambo, cyangwa ukamwizera kandi ukemera imbaraga ze zigakorera muri wowe, kuko ni wowe uyu munsi afite, ushobora kumugendera. Urakoze kuba mu ijambo ry'Imana, ugira umunsi mwiza.